Ndi Papa Sava. Uyu nibwo akiza mukore brochette 10 urumva bituvuga ubwoko vanga okay umubiri zingaro umwijima impyiko we vanga 10 zuzuri nta birenze zingaro zirare urumva wo kutari kumpanagura igihaha igihaha nakagasezera kamabyara karahari just gira vuba bya utamanagura wowe papaza vaho kumanze ngiki Zanavo. Buriya reka nkubwire nge nyiri umukene nkawe papa Sava urumva nuko nabaga meze fumba vumba hano hose wabonye amagara ngo ubucupa ngira gute ariko reka nkubwire wica rutuje udesigning umushinga uze ngubufaranga gukure mu bukene ah akomeze neza muri visiti muri mubeshye se ese wowe turakwishura ngashe gutaza na byeri ngo wabakiriye turi bukwishura ngaho ubundi Suko nawoze mu by'amatelefone ntibanyongera. Turakwishura ngawe we. Suko umukobwa nawe waje. Ndakwirukanisha nangaje undi. Wakongera abantu ukareka kugenda uzana gacupa kamwika. Umbwire nangaye nkwishura. Mese nge nabo. Ubita nanjye agasaba. Uzana. Reka nakongere. Uzana kamwe. Umva. Reka nkwereke tugiye guhindura akabari twigira ahandi urumva turigira ahandi niba ari ibyo ngibyo ukomeje kugira baguhaye cyangwa ntago baraguha buriya ujya mwize aho hantu uhagaze neza umva nari nahagarara Uko aho ni igitoki kicyana hariya neza neza. Umusa. Uretse uwiteka, baradutunze itoroshi. Nta muntu ubushobora kukuzima. Umva. Ngo niya gutegeragira iriya gukereje aragutegera. Umva mama. Uri buka umwambi ngo warwanye ngo waforaga neza neza bikije. Boss. Terekaho ngaho sha. To give you papa savaza urumva eh buriya baravuga ngo iyo uvutse wanyu wacana inkwi nawe ucana inkwi urumva umeze ute se igiko kagafuragiro agafuragiro akira ibintu biriho ye naka se naka akira nawe akira nawe ena naka sinaka akira nawe ubu hari cyo nakose nyine naka sinaka aka ariko navugaga ni eh wa nkubise resiturune wese mbanze nyahuza amafaranga ashanyegeranye amafaranga amwe mu mfuko w'irya kumbuye yo mu hino ndi kukumva komeza umbwire eh nyine narindi kuvuga uhamaye akantu k'agaprofi yafata n'agafoto n'iki kizuba zuba wagake agafoto ha reko papa umaze kunywa zinga wayimara gahita ngo turumbure gahita umva imbere agaserifise nkanze kubera ko se wagize uti waretse nkikubitira amazi ntabumagaze hejuru
reka ro nkubwire papa Sava reka nkubwire buretse gato simvuge ngo mumvugiremo simvuge ngo mumvugiremo nta mukeno ryirota naga karame kabiriramo karame nge nabahamagaye ngo muze mbasengere mwikwizamura mu nzego n'umuntera mutarimo uyu mukobwa muri fotozanya kwera ko ari kuri revo yawe muri fotozanya kuko ufite amafaranga muri fotozanya kubera ko wagize uti ntumbwire nabi nabi oya suka kukubwira nabi umuntu ntakabwiza ukuri ngo mwirakaze sirijute mu hoya hagenda ngenda cyangwa wa mayoga urumva washakaga ikize byari bya bintu byo kuvuga ngo ubonye nk'izuba rya mu gitondo kugasusuruka ahubwo none uravuze uti reka wenda rimboneshereze nange abantu bajye bavuga bati cyokora iki giye wari ukeye reka rero nkwereke urwego ntago uri mukurikije jewe revo ndiho sibyo ntago uri ku rwego rwo gutereka umukobwa ntereta icyo kintu ntuzongere no kunyegereranyaho ayo mafaranga se ufite iki ufite sheri urabona ameze gute urugero urabona ntasa n'imana usa na biki aho gusa na byinshi kuko biki urabiruta ubundi papa Sava ajya wambwiye papa Sava urya ngo udafite icyo utafite imvune digidi akirarata uretse uratuza bukanya nta kibazo ubwo ibinyarwanda arimo kumva oya nta nubwo ari ngombwa ngiye gufata umuntu w'umukobwa wivuna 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 mu mutwe ngo udafite wivuna mu mutwe sheri ibi bintu uti urumukire sheri de mwa urasa neza my honey sweet baby Mwamuye. Mwamuye. Ubu none reka turenge inzego guce wita guhindura frequence. Afata imyaka afite agahita katanga 20. Ibi nicyo bita kubona iterambere ry'abato ugatawa n'itiko. Ariko se ubundi ubakase wa 20 uruhara rwo bakataga. Murabona rurayaga. Izuba rirakubitamo kagira ngo ni touch. Ariko humura. Ubu mugezo no mu kiciro none cyo kuzahuka. Namwe mukora ku mafaranga kanje. Amafaranga uruhara rwaya. Uretse gato. Ubu ngiye kubinjiza mu kiciro cyo gukora ku mafaranga kanje. Cyo kwinjira hehe? Ku mafaranga nkawe. Okay. Mwamubonye umukobwa? Ndashaka kumwemezeza. Nje byisi bya narabirenze kubera ko mfite amafaranga, mfite isi, mfite ibintu byose. Ibyo kuvuga ngo ngiye kunezerwa nge narabirenze. Ndashaka ko munezeza noneho aka kawa kanje. Kamunezeza. Mwiyaranje. Niyaranje mukora ikintu kimunezeze. Uko avuze ati ndumva nishimye ngo wa amafaranga. Uko avuze ataranejeje ngo wa amafaranga. Ninde utangira? Agasaba utangira giye. Shishikara. Agaseko. Urasa nakarabo kate watavizo kare hagati y'urunyurano ya urunyuranyurane. Ruri mu dusoko tw'imigezi n'inyombera mu bw'imisozi igihumbi. Umva Imana ijya kuguhagara gutatsira kunogerezira gusiga guhubwiza kumvira no kumutima igwinga bere gukunda no gukundwa n'umusore mwiza nka digidiki. Yagango gase cyabere. Cyane. Ndakoze. Wawe no faya tarahanda dinihe. Iyo nya inda ya wa. Atsiri ibintu bi. Mwiyaranje kugeza igihe amafaranga mu yamari. Umva papa Sava. Mfite nandi. Mwiyaranje amafaranga mu yamari. Jyamo. Njenge mose. Nezeze uyu mukobwa ngo amafaranga. Nanjye ndibwongere buretse gato yagenda gakije. Yewe reka mbanze nezeze umuntu. Imana yaraguhanze basubiye iryajwe nago bijyamo hindura ntabwo gikunze tugende tangira tuza utekane na digidigi wawe tuza umutima wawe utarara muwe no digidigi urimo kwitesha oya nagira ngo bisobanura nkeneye weneze kugira ngo muzashyire no muri clip Yeah ndashaka no kubanyibyina kugira ngo muzayikorere no muri clip bwao shishika kandi kwende kubyina ahubwo igaragaza neserwa uturetse mu mutima wa ndegedeke yoyo mama mukobwa mwiza yo wishimbe Imana yaraguhaye Imana yaragusize Imana yaragutatse reka utacye umutima wa wundeze yo wandashe patunje wa mumenye shikuta shishika
Iyo. Ngo ni iki? Urimo urambaza ngo ni iki? Eh, papa sava. Ubite pasa akabura nawe wicane ufite gahunda. What do you mean? What are you coming from here? Shira hano. No. Simbizi kandi. Ndi njewe ntago nje gukina nawe angaha, shira hanga. Uvuze ngo. Ndavuze ngo shira hano nje nago naje gushinyika nawe, ibyo shira hanga urabizi ntago. Ninde saku. Ndi ntuvugisha amagambo menshi. Ntuvugisha amagambo menshi, uri kumva? We. Chunga sana kontrola mzigo yako. Kontrola mzigo yako. Sikubabaisha hapa mimi. Eh. We, chunga sana. Tongera kunkora. Ako digidi uranzi. Cyango ntago nzi. Digidi impereza amafaranga yanjye. Reka mbanze ndebe ko. Digidi impereza amafaranga yanjye no ngaho. Reka mbanze ndebe ko nkunze. Bare ntago kiraje. Je te comprends pas. Wandebye. Wamaze kundeba. Niko mwajano mukaba mu bite ntago mu bare ntigiranye. Ngira wamaze kundeba. Ubundi tuvugana. Zakurebejo. Uraturumbutuje uhanga kundira bafana yewe uri kumwe ni ndaya zawe nta niso ziba tatwa nase ngo ziba kwera buretse gato papa sava ntabwo unzi ntabwo uzi yuko ngewe ndi kuri warning yanyuma gukubita umuntu agahita buhera umwuka ibyo bintu nubizi ko nabivuze ni sinzongera kugira umuntu nkubita mu rwego rwo kwishingana ngo nazagira umuntu ngewe ngo reka nkubwize kuri madede ngewe uretse ibintu by'imitwe mwihaye byo kujya muzana ibintu by'ubuhuni n'ubusambo bwo kwiba abantu ndagira ngo utange ituze hano ukatuko winje ugende sinshaka kuzamurira kamere ukaza guteka imitwe sambo y'urwara rurerure igisambo kinturi gusa ngewe igisambo wibundusha amafaranga sawa musenzi ngewe urusha amafaranga wowe toka uyu muhungu ibyo mwigira byose mwanywa mutanywa mwarya mutarya muramufasha kwishyura amafaranga yanjye Digidi mpereza amafaranga yanjye. Amafaranga avuye. Mpereza amafaranga yanjye. Ayahe amafaranga? Digidi ntabwo arayi wanjye. Njyewe? Ntabwo arayi wanjye. Njyewe ndahari wawe se kubyo nabuzana undara. Ndahari wawe se ubwo bwiza urusha uwo mukobwa. Ndahari wawe se njye muri hehe nawe. Mwumva ngira igicucu. Kandi kandi iwawe mu cyumba ya iwanje twarara cyangwa yari acumba kimwe uri kumva amana yanjye funga twararanye mu cyumba kimwe ngena digidi narifite amafaranga mu shakoshi umve amafaranga arenye ko wigenda usimbuka inzira ntago ndi gusimbuka hari imiti yakuye muri farumasi se imiti yikitse muri farumasi nyine yayikuyemo nyine neza yaraye atagiye nimukomeze naratifurara urumva noneho birangije ngiye nafite amafaranga mu isakoshi papa sava nafite ikintu ngomba kuyakoresha arangije digidigi mu gitondo sinkangutse mburi umuntu umve yagiye atavuze ndaye ndavuga ati ubundi telefone ye nsanga ntiriho yamaze kuyikuraho umva sinzi ukuntu rero nabyutse navuga reka ubwo rero mbona umuntu ntazi aho yagiye reka ntigire muri gahunda zanjye njya gushaka amafaranga kugira ngo ngende nyine nyakemuze ibyo nagombaga kuyakemuza ndebye mu isakoshi nsanga irampamagara
ntawundi muntu wagize muri iyo nzu ntawundi muntu twari turi kumwe uretse digidigi waraye mu rugo ayo mafaranga ikime ikintu cyambere kigufata kuki ubundi wakoreye telefone Je telefone yavuye kubera ko battery yabaye charge. Kubera ko ubundi kucya kuri telefone yabaye charge. Nawe witubeshya ngo utu Navuga jewe reka nkubwire. Itonde nawe ariko. Jewe hatungi rero ntabwo ari uko nkora jewe mashaka. Kisha kuri nkabana babagabo uri abagabo bagenzawe ntakarengana ureba ngucecheke. Mbere yuko ndajya kuri uyu. Ibyo uri kuvuga igihamya ni iki? Ariko igihamya cyo kuvugisha ukuri igihamya kitari ukubeshya. Gira ikintu ariko reka mbanze nanabere. Akundi digidi. Ubone ni gute waje nyamara y'umupira. Gahumva. Umve. Imipira se nagisa. Imipira nagisa ibintu bigezweho. Papa Seva, uyu mupira ntago muwunziho. Hatu uyu mupira nta uzi. Uyu mupira nta. Aha. Okay, reka tuvuge katari uwanje sasa. Reka tuvuge basi katari uwanje. Ese ubundi wewe wambara imipira ya kidamu gute? Uyu mupira muri kora mu jose wa atari wa kidamu. Aha ngaya moko murabona atari ya kidamu. Murabona utameze nka Marinier utawutwitiramo. Ese uyu mupira ni wawe gute? Kuki su? Ako hatu reka mbere ku foto y'uyu mupira. Mumbwire. Uri kumva? You see photo. Ni parfiri muri mupira si yanjye wabyumvise Oya ya ni parfiri ko ari ya mupira Oya reka okay reka mbabwire kandi je zbe ngubwize ngangwe ni nturo je mbye kwabwiza ukuri sibyo uyu mupira na uguze n'umuzungu zayo oya nuneso arufane papa reka tubyemere ku mupira byo pe reka mbyemere yuko mupira ari waguze n'umuzungu zayo n'imipira irasada wenda ubikundira kwambara kigori Papa Sava, digidigi nahaguruke. Abereke umva nahaguruke mbere. Iki? Nabereke ikibi kiranga. Iki kusanga ngata ikibi. Mumenye uko mbeshya. Reka mbabwire rero. Nakuremo abereke ikibi ki. Papa Sava ni murabagabo ntago mugira isoni. Nagenda abereke ikibi kiranga. Hajima none ni musanga icyo kibi kidahari. Ngiye mumenye kirahajya. Ahangaha gutya hano hagati na hagati. I'm going to go to the house. Igiti sabyameye nteza amafaranga yange rero. Icyo nashakaga n'ukwemera icyaha gusa nta kindi. Nteza amafaranga yange. Basa gafatire. Agafatire. Uretse gatonyaje ukanye. Munyishire. Akose urishyuza urumva bagiye kureba iby'amabara y'intuza urushyira ugumiye kunoza ku ruhu. Uraka fakitire reka babanze barebe ibyo. Urumva njye nawe ibibazo byanyu bindeba. Munyishire. Ariko nta bibazo byabaye nta kibazo gihari twebwe turabikemura musanga. Okay gaho nyishure. I'm going to go to the house. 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 I'm going